twaje n'ubundi kandi twaje tuje urabyumva ko umurage Mediplant ni uruhererekane rw'ibiganiro n'ubundi bijyana na biriya byerekeranye n'umurage w'imiravumba, kuko mu bukangurambaga bwa nyine imiravumba harimo kubuza kwangiza ibimera n'akamaro kabyo n'uburyo byifashishwa kuva kera mu ruhererekane rw'imyaka myinshi uko abantu barwanyaga indwara. Hari n'ubu murabimenyereye, burya iyo ufashe tangawizi ugafata teyi ukabicanira ugashyiramo ubuki ukanywa, ubu bivuye mu buryo ukoresheje ibimera. Iyo ufashe indimu ugafata tungurusumu ugashyiramo ubuki ukanywa, ni ibintu byiza kandi murabikora. Iyo ufashe igitunguru ugashyiramo ugira ngo ubanye inkorora y'umwana, ubwo bumenyi ni bwiza rero. Ntawe butandukanye n'ubwa basukuru igihe babaga bashobora gufata umubirizi, umuravumba, umwenya n'ibindi bakivura. Aha rero niyo mpamvu muri uru ruhererekane rw'ibi biganiro twashimye guhera ku cyo twise keyete conservation, uburyo bwo gusarura ibimera ndetse no kubibika. Ariko reka tubasabe banza ukore subscribe, banza ukore like aho ngaho, kora share, kora comment, gira umwanya uhagije usure bibone.com. Iyo ni website yacu, urasangaho n'ibindi tugenda dukora bitandukanye. Hanyuma ushobora gusura izindi mbuga nkoranyambaga zacu, Facebook, Instagram, Twitter, hose nibiboneye. Ukagenda mureba ibyo dukora, wasubira inyuma ukagenda wumva n'izindi video zitandukanye twagiye dukora ku byerekeranye n'ubuzima n'imirire gutyo. Ni byiza, harimo ibintu byinshi bishobora kukunganira iyo wagize ikibazo umubiri wumva utameze neza, ukeneye kongera ubudahangarwa, ni ibintu byiza. Keyete conservation cyangwa se gusarura no kubika, cyane cyane impamvu no kugira ngo concentration des principes actifs cyangwa se uburyo bwerekeranye n'ireme nyabuvuzi, ibigize ibimera bibirimo bituma bivura, kugira ngo bibashe kugumamo mu buryo buhagije, bisaba ko twita kuri aya mahame yo gusarura ndetse no kubika. Niyo mpamvu tugomba kuba dushoboye kuidentifia neza ndetse no mu buryo bukurikije amabwiriza ibimera, kandi tukabikonserva ku buryo bukwiriye. Aha rero ibimera tubona bishobora kuba bifite bifite na espèce zimwe, birimo espèce, ntabwo iteka ariko bishobora kurekura cyangwa se gutanga za ireme nyabuvuzi ringana, ntabwo ariko bishobora no gutanga umuti ungana. Niyo mpamvu mu gihe ugiye gukoresha ibimera, mbere na mbere ugiye gusarura serorage, banza ukurikize uko ikimera kingana. Ese ikimera gisarurwa ryari? Kigomba gusarurwa kitari gito cyane ariko no kidashaje cyane, gusarurwa atari gito cyane kandi nanone kidashaje cyane. Ahangaha abantu bagiye muri detaye, hari aho usanga ugomba kumenya ni ryari ndi busarura imizi y'igiti. Ku mizi ibyo ndi bukoresha ari imizi, ni igihe kigomba kubisarura. Ese ni ryari ndi busarure amababi? Ni igihe imvura imaze gucika. Ni ryari ndi busarure udutwetwe fureriye. Ubu buryo bwo gusarura gukurikiza uko ikimera kingana ni ngombwa. Serero climat erotere, mu gusarura ni ngombwa reka dufate nk'urugero nka teyi. Hari abuja gusa basanga bafashe teyi, bafata umwenya babihinga ahantu mu gishanga, ahantu hari amazi. Ibimera byose bigwiriyemo essence cyangwa se bifite essential oil, igihe cyose ubihinze ahantu hari amazi menshi, ntago bigira concentration zihagije, ntago birimo ibivura bihagije. Njya mbona n'abantu bagiye kugura akareba nk'umwenya cyangwa se teyi zishishe cyane, hari ubwo baba barabihinze ahantu hegereye amazi, umenye ko icyo gihe bidafite concentration zihagije. Ariko ibindi bimera nk'igikakarubamba bibaye biri n'ahantu hari amazi ntacyo byabitwaye, kuko n'ubundi biremye mu buryo bw'amazi. Icyo kintu nibwiriza bya bimera ubona nk'amababi inturusu, teyi, za romare, biri ubona bigwa hasi ntibite byumagara, ntabwo ari byiza kubihinga, ntibite bibora, ntabwo ari byiza kubihinga cyangwa se kubisarura ahantu hari amazi menshi cyane.
ni itegeko kandi ni ryiza kwita kuri klima ndetse no kuri tere. Hanyuma ni byiza nanone kwita tugiye no kuri za tekinike zikoreshwa mu gusarura. Ibwiriza rya mbere rikomeye, birabujijwe kandi birabujijwe cyane gusarura ibimera byaba amababi, byaba uruti, byaba iki, gusarura ibimera biri hafi y'umuhanda. Gusarura ibimera biri hafi y'umuhanda byanze bikunze iriya mikungugu, ibyo byuka imodoka zisohora biba byarangije ibimera, kandi ibyo bimera nawe bishobora kukwangiza. Ni byiza rero kumenya mu gihe ngiye gusarura ibimera ndabisarura hehe, ni ingenzi kandi birafasha. Hanyuma rero ukwiye kumenya ikimera ubona kigifite ubuzima. Hanyuma identifia neza, menya identifia neza ikimera, uvuge uti ndakizi neza. Noneho mu gusarura, sarura neza ariko utavunagura amababi. Niba ugiye gusarura amababi ugasarura yavunagura, ibyari biri muri ayo mababi bikaguruka, icyo gihe rwose ubukoze ubusa. Noneho waba uri gusarura ibishishwa cyangwa uruti, icyo gihe ni ngombwa kubyitaho kandi ukamenya ibyo wirinda. Noneho rero muri conservation hazamo igihe ugiye ufashe usarure nk'amababi, nako n'ibimera hafi byose ushobora kubanza ukabinyuza ku kazuba ho gakeya, ariko wangiza ntubyanike ku zuba, ahubwo ukaba ufite ama etageri meza ukabirambikaho. Birabujijwe kwanika, gushyira ibimera ku rupapuro ruriho rwanditsweho. Birabujijwe kandi gushyira ibimera ku kindi kintu. Murumva rero n'amabwiriza meza abantu dukwiye gukomeza twigenda twitaho, kandi biradufasha kandi iherezo icyo abantu bifuza bakazakigeraho. Ubwo rero reka dufate agahe dukomeze dusesengure neza ibyabasha kutwunganira kugira ngo uru rugendo nibi twahisemo n'izi nyigisho z'uruhererekane twise umurage Mediplant zibashe gukomeza kudufasha koko, murabyumva. Mu kubika cyangwa se muri conservation, nk'umuti w'amazi wo usaba ubundi bumenyi bwisumbuyeho. Hanyuma stock yawe uko uyirinda igomba kuba ufite ubushyuhe buri ku kigero gikwiriye. Kumisha amababi, ibi byose ni ukubyitondera, kandi tukirinda icyatuma za concentration cyangwa se bya bindi bigomba gufasha bisanzwe biri mu bimera bigabanuka. Bakunze rero mukurikiye Biboneye TV kandi bakunzi b'ibimera, inshuti z'ibimera, abakunda kubikoresha, abumva mubikunze, muhawe ikaze cyane, kandi abashobora gutanga ubuhamya, abumva hari ubumenyi bashobora kungura bagenzi babo, abumva hari icyo bafasha mu gutuma ibyigisho bitera imbere, ni ikaze. Muzi ko twebwe byose tubikora mu buryo bufunguye, aho ntawe duheza kugira ngo tubashe kugera ku ntego, kandi tukifuza ko kugira collaboration n'abandi mushobora kumva dushobora gufatanya, kuva hari icyo washyigikira, niba muri nk'abanyamakuru, abandi bantu nk'abafite amabutike acuruza ibimera, n'abandi abahinzi muhinga ibyo bimera, mufite ingemwe zabyo cyangwa se munabihinga, abakunda kubihaha, mwese muhawe ikaze, kandi kugira ngo dukomeze dushyikirane, kugira ngo dukomeze dufatanye. Twababwiyeho kuri 0782 aho ngaho mwatwandikira, mwaduhamagara, kandi twababwiye yuko nanone
mushobora gusura iboneye.com, iyo ni website yacu, ariko mwanatugana aho dukorera tugakomeza tukaganira ngaha ku Gisozi. Tukifuza kuba rwose twagira n'amawokshop atandukanye, tukagira tubasanga aho muri. Dufitemo ikintu twita ngo tera bitatu ni ingenzi, aho tuvuga ko usaruye kimwe tera bitatu kugira ngo ibimera dukomeye tubibungabunge bye gucika. Reka rero tubasabe mwongere mukore subscribe ku batari bayikora, hanyuma we wayikoze kora share, ohereza abandi ibyigisho, kora like, kora uburyo butandukanye butuma izi nyigisho zigera kuri benshi. Umurage Mediplant rero ni uruhererekane rw'ibyigisho bishamikiye kuri bya bindi by'umurage w'Nyimiravumba, kandi ibyigisho bikazakomeza gutanga ubumenyi ku byerekeranye n'uburyo bwo gukoresha ibimera. Uyu munsi twari turimo twiga uburyo bwo gusarura ndetse no kubika. Ni amasomo manini kandi tuzagira tuyasubiramo buhoro buhoro. Kamwe gusarura tubyige ukwabyo, kubika tubyige ukwabyo, za tekinike zigiye zirimo imwe tugire tubyiga, twige tuti usarura amababi bigenda gute, usarura indabyo bigenda gute, buri kimwe ku buryo ubu bumenyi rwose tuzakomeza tukabusangira neza kandi bikadufasha. Maze rero murakoze cyane, kandi uko mukomeza mudushyigikira bigenda bitwongerera imbaraga zo gukora byinshi. Murakoze. Nk'uko bisanzwe bigenda, uyu munsi nabwo ku isi yose abantu 25,000 barimo abana batari munsi y'ibihumbi 10 bararara bishwe n'inzara. Ibyo urimo kumva bibabaje bihagije, ariko noneho tekereza ku bindi bihumbi by'abantu badafite icyo gukora nyamara bafite imishinga badafitiye igishoro. Tekereza ku bakoraga ubucuruzi ubu bahombye kubera ikibazo cy'ubumenyi buke. Tekereza ku bafite ubutunzi butagira ingano ariko baryamye mu bitaro kubera ubumenyi buke mu birebana n'imirire. Mu gihe urimo gutekereza ibyo byose ariko unatekereze ku bandi bantu bafite ubumenyi buhagije ku ngingo zinyuranye biyemeje guha ubwo bumenyi abari mu bibazo nk'ibyo. Utekereze ku bigo nka Development Network, ikigo cy'ubujyanama ku mishinga n'amahugurwa agamije kongera ubumenyi n'ubushobozi, Consultancy and Capacity Building Hub. Batanga inama zishobora guhindura buri rwego rw'ubuzima, guhindura imyumvire ku ngingo runaka, imirire, ubuhinzi burambye kandi bubyara inyungu, kurengera ibidukikije n'ibindi. Niba nawe wemera ko ibintu by'umwimerere cyane cyane mu mirire ari ingenzi, umwanya wawe uri muri Development Network. Nk'ubu kuri iyo ngingo muri Development Network bafite umushinga wo guhinga ibihumyo. Bagurisha imigina yabyo kandi uwo babigurishije baramukurikirana kugera ko kumufasha mu gushaka amasoko. Bagurisha ingemwe z'ibiti by'imbuto ziribwa n'ibimera bihumura neza, kandi impuguke zabo ziragusura zigatunganya iwawe ku buryo bihatera mu buryo bw'imitako. Bakorana n'abavumvu, batanga inama ku mirire iboneye, kandi bakagurisha bimwe mu biribwa nk'ifu y'igikoma igenewe abagore batwite n'abana bari munsi y'imyaka 5 y'amavuko. Batanga amahugurwa n'ubujyanama mu gutegura imishinga no kuyiherekeza cyane cyane y'ubuhinzi n'ubworozi. Development Network ikorera ku Gisozi haruguru y'urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi imbere y'agasoko ka Ruhango. Bahamagare kuri 07 88 66 0611. Aba nibo bazi cy'ubuzima bwiza.